Okay. Aha navuze byinshi, kugira ngo abantu mwese byamaze kubageraho. Aha, nagize ngo nabwiye ibigoryi, ngira ngo bifite amatwi, byarumvise, ariko nkagira amatsiko yo kumva amatwi yabo. Hano mu Rwanda tugira ibitaro bivura amatwi. Sinzi za Nyangarwanda mwese, twabaha uburenganzira bwo kuza mu gihugu ukavurirwa ku buntu, amatwi yose waba ufite. Bajya bavuga ngo amatwi arimo urupfu ntiyumva, ariko uwageze hano mu Rwanda bayavura agakira. Nubwo waba ufite amatwi yumva nk'ay'ingurube udashaka kumva, ibyo ndabivugira muri rusange, mbwira za Nyangarwanda zivuga Kagame, zikamuvuga zimushinja ibyo adakora, zimutuka, zimusebya. Ndagira ngo mbabwire, turambiwe izo mvugo zo muvuga muzana amacakubiri, mugarura jenoside hano iwacu. Izo mvugo nk'izo ntabwo tukizikeneye hano iwacu. Twebwe dushaka imvugo zitwubaka, tugashyira hamwe, tugafatanya hamwe muri rusange nk'Abanyarwanda twese. Ariko niwumva wowe uri mu bihugu byo hanze ukumva wahaze, ukavuga ngo njye guhagira ku Rwanda, nduhagireho kubera ko bageze kuri biriya, bubatse convention, igihugu kimeze neza, ibyo byose rero wowe ntabwo tuzabiha agaciro na gato. Uzavuga ijwi rigushiremo, uvuge kugeza igihe roho yawe izashira. Ariko twebwe iyo bitugezeho nk'Abanyarwanda turabyumva, tukabishyira, tukabirenza amatwi gusa, bikagenda tukabita inyuma. Nuvuga uvuga u Rwanda, uruvuga nabi, ibyo birakureba, uzamenye ko uri kuruhira ubusa, nta kizima. Ibyo uzavuga byose bizaca ku matwi yigendera. Aha uwumvise yumvise, yaba babandi muzi ndetse n'abandi bantu bari kubitekereza. Uwumvise yumvise, utazi kumva sinzi icyo namwita. Aha nibyo, murakoze cyane kandi.